Ese waba warigeze wifuza cyangwa se utekereza ko umunsi umwe uzabyuka nyine ugasanga muri P browser, urumva murabyumva neza, nageze mu mushinga wa P network, ugasanga igice cyahariwe wallet harimo ikintu twita cyangwa se ijambo swap, ugasanga harimo exchange n'ibindi, ukaba ufite ubushobozi bwo kuba wafata payi zawe ukaziswapamo izindi coin runaka wifuza zitagira ingano, cyangwa se ukaba wafata za coin nazo ukazivunjamo payi. Ukaba ufite ubushobozi bwo kuba wahita ujya kuri exchange direct bitagusabye kunyura ahandi hantu. Niba warabirose, niba waragize izo nzozi, niba waraye ubirose, nyine byuka, karaba mu maso, ibyari inzozi byabaye impamo. Ikaze mu kiganiro, nitwa Habibu, ni Habibu Crypto. Niba ari bwo bwa mbere ugeze hano kuri uyu muyoboro wa YouTube, kora subscribe kandi like, ubundi tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Ikaze rero, uyu munsi ni tariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi, ni umwaka w'2025. Ni ukwezi dutangiye neza cyane, ukwezi dutangiranye n'amatangazo yo muri Core Team, umushinga wa P network, kandi amatangazo meza, amatangazo aryoshye. Wow, murabizi ko nyine twari twababwiye ko uyu munsi tubagezeho bimwe mu byaba byagaragaye cyangwa byavugiwe mu nama ya token 2049 yitabiriwe na Dr. Fanny, akaba umugore wa Dr. Nicolas. Ikaze rero mu kiganiro tugiye kurebera hamwe amwe mu makuru arimo aragaragara mu mushinga wa P network, by'umwihariko tugiye kwibanda nyine kuri update nshyashya baduhaye muri uyu mushinga wa P network. Nk'uko murimo murabibona hano nyine kuri screen, murabona ko Core Team nyine yaduhaye itangazo, ni itangazo kabisa rivuga birimo birakorwa muri iyi minsi. Ni itangazo rigaruka ku rugendo nyine rwa nyakubahwakazi Dr. Fanny muri Singapore, ubwo yari yitabiriye nyine inama ya 2049. Guys, rero ngira ngo duhereye ku nk'uko murimo murabibona hano, murabona aha hari igice twita ngo ni swap, icyitwa exchange, uko mubibona liquidity ndetse n'ibindi. Ibi ngibi ubu uko mubibona muri wallet, ngira ngo mu minsi iri imbere niko nyine bigiye kuba bimeze noneho, ariko bitari mu gice cya testnet, ahubwo biri mu gice cya mainnet. Murabizi yuko nyine Core Team kugira ngo ibashe kuba yashyira ibintu ahagaragara, ibanza gukora icyo bita testnet, kugira ngo nyine ibanze isuzume neza yuko nta ngaruka zizaba mu nyuma yuko barekura mainnet. Guys, twarababwiye ngo P network ntiyari yaba, ntabwo uyu mushinga wari waba kabisa, ahubwo nibwo tugiye kubona ngo umushinga wa P network ni umeze gute, wubakitse gute. Murabona yuko rero ubu testnet nyine ni uko imeze, bivuze ko ushobora kuba nyine uzajya unyura hano kuri swap ugaswapa coin zawe, cyangwa se ukajya kuri exchange byihuse bitakugoye. Uko ubibona, mwibuke nyine turi muri testnet. Murabizi yuko mu minsi yashize nyine Core Team aribwo yavuze ko tutangiye testnet ifaze ya mbere y'ibi bikorwa nyine barimo barakora kugira ngo twimukire ku gice cya mainnet. So rero bivuze ko na mainnet ni uko izaba imeze, kandi nabyo biraje si vuba. Ubwo rero nubona muri wallet yawe bimeze gutya, nyine umenye ko kabaye nyine hahiye, misi mike turabona P ku rundi rwego. Twigarukire mu itangazo ryacu, ni itangazo Core Team nyine yaduhaye ku itariki ya mbere. Ni itangazo rivuga yuko, nk'uko nari mbivuze, ni itangazo rivuga riti decentralized exchange
icyo bita DX and automated market maker AEMM functionality are available on testnet, allowing developers and pioneers to experiment directly with token swap, liquidity pools, and other decentralized financial tools. Guys, ngira ngo nk'uko nyine nari mbivuze ni uko Kowa Team irimo nyine iramenyesha abapiyona, irimo iramenyesha abadivelopa yuko nyine yashyizeho uburyo bwa testnet, aho nyine ushobora kuba nyine watestinga, kuba waswapa payi, cyangwa se ukaba nyine wayigurisha kuri exchange ariko unyuze muri P-Browser direct. Ibi bikaba ari testnet bashyizemo, bivuze ngo mu minsi mike turabona na live, turabona mainnet. Guys, ibi bintu bigiye kuba bimeze neza. Guys, umushinga wa P-Network ni mwiza wubakitse, rimwe na rimwe nyine tubona nk'aho byoroshye, ariko nabwiye ngo uyu mushinga urenze intekerezo zacu, urenze uko twe tubitekereza. Bivuze ko rero nyine ubu umunsi tuzaba nyine dushobora kuba wajya muri P-Browser ugaswapa coin yawe ukayihindura mu yindi P-Network bitagusabye ingufu nyinshi cyangwa se kujya hirya no hino. Twizere ko hari ikintu bizongera ku gaciro ka P-Network turimo turabona ku isoko aka kanya. Ngira ngo ikindi kintu, iyo uje hano ugasoma hano handitse ngo read more, ubona yuko mu by'ukuri uyu Dr. Fani mu byo yaba yagejeje muri iyi nama yitabiriye, harimo nyine no kubereka imigabo n'imigambi y'uburyo ki Kowa Team irimo irategura ibintu byayo, abagaragariza uburyo ki nyine batangiye icyo bita iyi testnet yo kugira ngo batestinge barebe, deni nyuma bazabe barekura noneho umushinga, bazabe barekura open mainnet kabisa, ibintu bigende neza. Ngira ngo ibyo muri make rino tangazo nicyo rivuga. Ikindi bagarutseho nanone ntagenda navuzeho ni ikijyanye nyine n'ubundi na KYC, ibibazo bya KYC. Iyo ugomeje ukamanuka hano usanga nyine bavuze ku bintu byinshi kabisa, ku bintu byinshi barimo barakora, ariko cyane cyane nyine bibanze kuri iyi testnet barimo barakora, bibanda nyine kuri iyi nama yitabiriwe na Dr. Fani. Ngira ngo mu by'ukuri ubwo tubonye testnet yatangiye kuza imeze gutya, harimo ibibazo bya swap, harimo n'ibiki byose, ibintu twizere ko nyine bigiye kugenda neza. Ikindi kintu wamenya hano nyamukuru cyihutirwa nuko icyo twita Pi domain cyararangiye. Guys, ngira ngo ku itariki 30 z'ukwezi kwa 9 nyine ku kwezi tuvuyemo, nta minsi myinshi yari yashira, ngira ngo ni umunsi umwe wonyine uciyemo, ejo nibwo nyine iki gikorwa cyarangiye. Niba rero wari warizubaje nyine uvuga ngo wapi, nizere ko nyine waracikanywe, byararangiye. Ibi bintu kenshi abantu bajya bicuza bakibaza ikintu nyine cyatumye nyine batabijyamo, ariko bakicuza igihe cyarangiye. Niba wari ufite gahunda yo kuba nawe wakitabira iki gikorwa cya Pi domain ukabihagarika bitewe n'uko wabonaga ngo ari ibintu bitazarangira, guys, najya ngo mumenyeshe ko nyine ibikorwa byararangiye, nta n'ikindi warenzaho, ahubwo icyo usabwa icyo usabwa ni ukureba nyine ibindi kabisa, ukajyana nabyo, ukiga kujyana n'igihe. Ngira ngo niyo makuru bari baduhaye. Nizere ko rero mumeze neza mwese, nizere ko aho muri ibintu bimeze neza. Reka tuzabone mu yindi video ikurikira iyi ngiyi. Ciao ciao.